nukuvuga ngo itariki ya 6 z'ukwezi kwa 10 muri 90 abasirikare baje mu rugo iwacu hano ngo hari inyenzi nuko ageze mu rugo nibwo barasha umurumuna wanjye buca bwacu twe vode mugira neza n'itwa Sipiriyani kayigamba mubyara wa mama ari mushyitsi barabica dusiga imirambo ngo mu rugo natwe za kudufunga ngira papa n'undi mubyara wa munanane witwa Bagira Mungu Joseph byabayeho kubera ko twije muri geza ku itariki ya 8 bari kwa mbere inzara yayica abantu barisha kuri za stade mbese nibirebire navuze nibirebire nenga kamera bari muri stade bazana ingunguru zibice z'igikoma ngo baduhe ngo tumwe umva umuntu wapfuye n'inzara n'iki umva rero kwiyaranja kundi nta kundi agikombe baguhaye ntaki bagafata inkweto bagashira mu ngunguru bakanywa. Yego ndacyagusuza ndaguhereza ikaze kuri The Anonymous 250 nkuko nabikubwiye tukiri mu minsi 100 yo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994. Turacyaganira n'abantu batandukanye baduha ubuhamya badusangiza nuko byari byitwaye muri kiriya gihe. Ngiye ndi rugamba ubona kora subscribe kugira ngo ubone inkuru zigiye zitandukanye. Hari umupapa turi kumwe hano nawe rero yifuje kutubwira uko byari bimeze. Reka niye kuvuga menshi haraza kuducira ku mayange tubwira uko byari byitwaye muri iriya minsi atubwira nuko bamerewe muri kino gihe. Papa murabona neza atangira mutwibu nitwa Musoni Leonard antuye ku gihe cy'Imisagara akagari Kamuhoza Ndudo Mataba. Ubusanzwe uvuka ine naho uvuka mu karere ka Karongi ahantu bita Ikirinda. Naho zitwa ku Kibuye ni ku Kibuye ni ntara y'Iburengerazuba ariko prefecture Kibuye kera. Muzi nawe rero uri umwe mu bahuye nano mateka by'umwihariko kiriya gihe nubwo abanyarwanda benshi nyine bagiye bisanga kuri ariya mateka utarishe yariciwe hari abagiye bafungwa kubera icyaha ariko by'umwihariko noneho abagiye barokoka ni bamwe mu bahigwaga uretse ko wenda barabonye amahirwe yo kurokoka kano kanya bakaba bakiriho. Ndagira ngo rero mudusangize kiriya gihe mu mateka byari byitwaye gutse urugendo kugeza ubwo mugeze amahirwe yo kurokoka. Mateka ni maremare bavuga ibya jenoside yakorewe abatutsi mu 94 ikubwanjye mfite byinshi navuga kuko urugero nko kuvitana muri 9 njyewe nanize ubwenge ubutse mu gihanga ubwo 6 byose nabibonaga rero duhunga tubiriya byose nabirebaga. Ni kuvuga ngo ufite igihe cyane 9 nta mahoro urebye igeze muri iki gihugu. Nubwo wagendaga ukagenda mu gihugu tindi mu gihugu ariko wagendaga mu gihugu nk'atari icyawe kandi ari icyawe cy'Abanyarwanda muri rusange ariko bamwe ntakibonemo ugasanga ari ikibazo gikomeye. Twavuye iwacu 5 duhunga nyine batuganye Nyamata tubanza kubiremera Rukoma igihe gitoya Nyamata ya Bugesera muri tsetse nyine icyo gihe tuvuye mu Rukoma tuzatubana Kamuhoza mu mashuri. Papa ari mwarimu icyo gihe yaze Imana imfasha aza kubaka inzu tubamo ariko turi mu tubira mu mashuri hari ahantu hike Kamuhoza tuza kwinjira muri iyo nzu. Ubwo rero za 60 n'ibindi byo mbese ntabwo byize mu Rwanda haba amahoro n'umunsi n'umwe. Igihe uvuga ko nari mfite imyaka mbese izina imyaka myinshi cyane za 60 nakangahe byose ndabarwa mbibona mbireba neza nabaye n'ikibungu za 63 na 4 na 5 ibintu byose nabibona ko narize ubwenge bwinshi kuko bya wenda muze mbere yuko ugiye kuturamburira ko urugendo rwari rumeze ko mwagiye mubasha kugenda mubona aho mwisha kugeza amurokotse mbere ya 59 hari ubwo hajyaga haba ikibazo cyo kuvuga ngo umututsi ameze gutya na gutya nagirirwa ibingibi si umuntu nk'abandi mbere ya kiriya gihe ubwo byari byitwaye rwose imbere amateka rwose haza 50 mbese 59 uretse abakoroni baje bakavanga ibintu ariko nka igihe cy'ubwami yari amahoro ku Banyarwanda bose nta kibazo na kimwe cyabagaho. Abantu baraga mu mahoro bose umuntu akibona mugenzi we
murikibona ko nta kibazo kizaba kizabaho kivutse, ariko nyuma nyine bamaze kuvangavanga abako bica igihugu bica u Rwanda. Umunyarwanda agaciro k'umunyarwanda kaba karatakaye neza neza, umuntu nyine abaye nk'umuntu rwose urishanga ahantu hatari iwabo kandi akiri mu gihugu cyamubyaye. Batangiye kubandikira mu ndangamuntu zanyu Hutu na Tutsi ryari buriya? Mfata irangamuntu yewe nayifashe yanditsemo Hutu, Tutsi twa neutralize. Kuva nafata irangamuntu uko byanditsemo myaka yanjye. Baba rero banditsemo Hutu, Tutsi twa, byanaje kuviramo kabutindi, reka mbivuge gutyo, kwitwa Umututsi aho byabaye icyaha, barenga miliyoni barapfa. Ese kugira ngo nk'abantu mwari muturanye, hari urubyiruko mwabanaga muri society bisanzwe, urumva nk'abantu mwabyirukanye, imiganirire yanyu yabaga yitwaye gute mu bugimbi bwanyu, ko bari bazi ko musanzwe mu bantu b'Ikinyarwanda? Imiganirire yanyu mu by'ukuri ntabwo by'ukuri gize intanga muri 60, ariko abasore b'intanga twabanye Kamuhoza uyu munsi cyari kumwe n'ababyeyi babo, twabanye amahoro, tubana amahoro, tuzi ko n'ibyo bintu byamo kuko uretse ko turahunza, ariko twagize ntangaha rwose tubana n'abamahoro, nta kibazo na kimwe gihari. Ariko nyine ka kantu abantu bigishijwe kamoko k'ikindi usanga nyine kiragunya kibazo hejuru hirya no hino, so abantu bose, ariko benshi baragifite umutima ku buryo nyine cyanze kubavamo. Twize amashuri muri 73 nigaga Rubengera muri Trocom, nimwe twatewe n'abanyeshuri bo université na za groupe scolaire, baza kutuvana mu mashuri, baza mu Toyota kuko ni kurusengero rwa IPR Rubengera, barimba indimbo z'Imana tugira ngo ni ubukwe bugiye kuhabera cyangwa ibintu nk'ibyo ngibyo na gatatu. Ubwo rero haje kuvamo abasore za université na groupe scolaire bambaye ingofero z'imikeka zimwe n'indi za kera zingana gutya, imikandara kera y'ibyuma ikomeye n'inkoni n'iki. Ndumva rwose icyo gihe hari professeur wacu witwaga Nyiragahene Edouard wize ishogo kera, ubaze rero bashaka cyane ariko kubw'Imana nayo Imana iramurokora, basanga arangije kuru y'Imana cyane itamusaho ku Kivu, baza bamushakisha ariko baramubura, Imana yamunda gutyo, yaje no kugenda anyura i Burundi yira muri Canada. Ubwo nyine rero umva binjiraga mu mashuri bakavuga ati Umututsi wese haguruka, watinya guhaguruka gatoyo umunyeshuri mwigana akaba yagurukije kera mugenzi wawe umusheni nkawe nyine, bakakurinza nkanga mu muryango utazi ukuntu hanyuze nk'umuyaga, bakujugunyaga nk'ujugunye iki, wagira Imana atakupita nk'umukanda cyangwa ikintu kabugize Imana. Amashuri tuvamo gutyo ndagenda. Ubwo no mu giturage urumva yabaye nyine byarakogerwa icyo gihe, abantu barahurura babona amashuri bikomeye, abaturage bakaza birukanka ati ibyo n'ibiki bibayeho gutyo, babaza ibibaye no mu baturage babigezemo ubungubu, ndabutangira guhangana nyine cyo kwica icyo gihe Abatutsi niba batera mu ngo zabo ibintu nk'ibyo ngibyo. Habaga data bacu umwarimu witwaga Masozera, mpungiye nabo minsi mitari myinshi baba byakomeye, baba hateye. Ubwo kwirukanka urumva imisozi ahantu hita kuri Rwimpiri, hari imisozi miremire ku Kibuye, hari imisozi myinshi, umuntu akagenda uhunga utazi ibyo uhunga, ugira ngo urahunze ugahungira ku muntu ugiye kukwica, ariko Imana ikakurinda mu buryo nawe utazi, ikakurinda mu buryo utazi. Icyo gihe abanyeshuri b'Ishyogwe babaga Gitarama mu mujyi, wakujya muri bisi bakareba abantu bari mu Batutsi bakabica. Bari muri kangahe? 73 bakinjira muri bisi bakajongeramo Abatutsi bakabica. Ubwo rero ndagenda mva ngaho ku Rwimpiri kwa data wacu, ntibari bazi n'ahantu nagiye azwe napfuye, nta mafaranga nari mfite, nta kintu na kimwe, nahungaga ubunguvuye mu rugo rwabo, ndagenda ngira ahantu bita Rubengera ko n'abagore, ahantu bita ku Giti Kinini hazi. Umusaza wa Mose yarazanye na papa kera cyane, umudivantiste wacuruzaga ibyaho ngaho, ndagenda ndamusanga ndamuganira, rero muzehe ngeze ikibazo mwafasha ibintu mbonye yenda nkagiye iwacu bakanyicira yenda n'Igitarama nta kibazo, ariko nkajya mu rugo iwacu nkataha. Nuko rambwira ati wowe rwose kuvugana n'Umututsi byabaga ibintu bikomeye icyo gihe, ati reba aho ugiye gatoya ndashira amafaranga ku meza uza kuza ugafata ugende, nubona bisi uje ugende. Nibyo rwose ndagego icyo gihe mu mwanya rwose akivuga gutyo, mbona imodoka ya leta y'abasirikare irimo Village Damascene yari prefet ku Kibuye icyo gihe 73, baje bajya ahantu bita Rutsiro bari mu gutwika amazu, bica n'abantu mu Rutsiro.
abasirikare mwasiga aho ngaho abana tumigende bari abantu batwika mu barase mubazane zikana n'abasirikare banga kumanda abagore ku giti kinini sigarana nabo vuga ntazajya mpagira gutya nibona bisi zo kuza zimfatiye amafaranga ba muri ubwo buryo ndaje bisi ijiwe ku Kibuye ndarirukanka nsanga muze ko amafaranga yashyize ku meza ndayafata muri bisi twinjiye muri bisi bazaga babara amazu yagiye batwitsa amazu y'abaturage ariko wowe kucumira gutyo utereba ni ku ruhande niwe gutyo tiza kuri Nyabarongo y'Inyange nkabona bisagenda buhora nkavuga najya kunshugunyamo kandi agenda kuko agenda ariko kwera ubwo wanyine naje kunshugunyamo mvuga nti bamvumbuye byashoboka tugera ku Gitarama tugeze Gitarama ndavuga nti rero niwe ni finali y'ibyo birarangiye bajya kura kudeta Habyarimana burya ari ukuntu abanyeshuri b'ishogwe bavanye aho ngaho aho kubica abantu cyane azana ingabo abasirikare none usanga abasirikare batunga umutekano nta muntu bakica ubwo ndavuga nti Imana ishimwe unte musanga munya ntagipfuye turaza tugera kuri Nyabarongo naho hari bariyeri bati resepasi hari za resepasi bati resepasi mvamo nige ntayo mfite njye nari umunyeshuri ati vamo bistangiye kudemara bagiye kugenda bati ngo zamukajya mu gitaha nije muri bistraza no muri Nyabugogo hari bariyeri nabwo ariko ntacyo bantwaye ubwo arete icyo gihe bisi hari Panafrica niho zajyaga zihagarara kera banafiriye mu ndaza bacoje ko nabona hagize nka 12:00 n'umugoroba barumirwa ati bigenze bite mbatekereza ko byagenze mbatekereza aho mvuye ndabira no masozera data wacu ntazi ko aho ndi mbese bazi ko nirukanze impunga n'icyo gihe n'umugore we batuvumbura mu nzu twaturi midasakaye ndirukanka musigama aho ngaho ariko nawe yagize Imana ntibaza gupfa nawe yaje kubaho nawe yapfuye muri 94 nuko rero naza ngoma mu rugo kuva icyo gihe ese ngiye kujya kukwiga mbese ndashakishaga uburyo ki umuntu yabaho kundi nari umuhinzi mworozi nkorora amatungo magufi arahinga ibintu nk'ibyo Imana ibimera mu mugisha nuko wari ukiri iki ikarongi ikarongi twaravuyeyo uzahorizwa hano kwa Muhozi wacu hano kwa Muhozi niho wahingiraga ukanorora oya intanga burya intanga kera batwaga amatungo magufi batari bayakoma ngo yo kujya hirya no hino nta kibazo cyabakakiriho twaroraga cyane kandi bikagenda neza nuko nubwo buzima nabayemo gutyo bose mu byukuri hano kwa Muhoza mu baturage twabanye hano kwa Muhoza nk'ibyo yavuze safari ka Muhozi yacu yo haruguru hangaha twatuziranye cyane ariko cyane nuko umuntu yakibaza kugira ngo bigire uburemere kuriya mu rubyiruko ku mashuri wowe wasangiraga n'umwana saa yine niba kantine zarabagaho mu gihe musangira icyayi aba ari we muntu bifatiye mbere kugusora cyangwa kugutanga avuga ko uri umututsi hari uburyo byigishwaga mu mashuri ku buryo bavuga ati abatutsi bameze gutya agaciro kabo gake gashingiye ahangaha mu mashuri byabaga bimeze gute ku bari mu banyukire buriya mu by'ukuri uzi ko abagore ibintu by'amazanisha n'iki mu mashuri kwiga kandi n'ubuyobozi bari bubi iyo burya gatoya umutware wo hejuru avuze ikintu gato bose babyumva uko bivuzwe nta n'ikindi yongeraho ikindi umva rero ndavuze bati abatutsi no mu mashuri ntago tubashaka hangaha byanze bikunze kubera ibintu byabayemo bikabaho karandi niko byabaye niko babayeho bagiye babaho n'ubwo mwaganira gutya ako nicyo navugaga kenshi ntago ari bose ariko abo byafashe bikababamo burya ni indwara ikomeye ni icyorezo cy'indwara gikomeye cyane niko badufasha gutyo mbese ukuvuga tutari abantu abanyeshuri biratangiriye neza birarangiye rero nyuma yo kubibigisha barabibigishije mu mashuri ibi by'amazanisha biraje bakavuga ati kangahe kwijana by'umututsi niwe ugenda umuhutu n'abagenda ari gutya ariko ntakibaza mu bajene mu rubyiruko kuko wenda ufite inshuti z'abasore dusangira tugendana dukina n'ibindi bintu bigiye bitandukanye iyo mwabaga muri kuganira mwabaga muri mu matsinda abana b'abatutsi bari ukwabo n'abahutu bari ukwabo ku buryo mutivangaga nkanjye nakundaga siporo cyane nari umukinnyi w'umupira w'amaguru navuga ngo nano Kamuhoza hari kurya kabusunzu hano hari ikipe yitwa Sante Sport ndi kapiteni wayo kujya kuri Cafe de Nyakabanda mbana n'abasore bose neza mu mahoro nta kibazo gihari twibanira mu mahoro nta kibazo ubona gusa cyane avuka ugasanga umuntu akwizeye nawe uramwizeye bitewe n'ukuntu bise buryo sportif kenshi wara sportif nakunda kwijanika mu bintu nk'abandi hari ufite impano yabyo ngibyo tukabana gutyo ariko bihindutse kubera kugenda babyigishwa urumva imyaka ntigeze bicogorana rimwe umutu n'umututu ntigeze bicogora kubera yana 59 kugera ikindi ntigeze nta nari mugeze bicogora rwose urumva no mashuri abantu bari kiga bakiuka sanga bamwe
baragiye kandi batarusha abandi ubwenge, ugasanga nyine ni ikibazo gikomeye, ariko ikabifata uko biri nyine burya ikintu kivutswe kikavugwa kandi nta handi wabihinira handi, ubifata uko bije. Ariko nuko byagiye bibaho, naho ubundi ni ukwigishwa bigishijwe nabi, kandi bose siko bagiye bigishwa ngo bafate gutyo. Harimo abagira urukundo, mbese amaraso y'abantu burya baho, harimo n'ababyeyi bagara bahuta ariko badafite uwo mutima, badafite umutima wango. Ni ukuvuga ngo itariki ya 6 z'ukwezi kwa 10 muri 1990 abasirikare baje mu rugo iwacu hano ngo hari inyenzi, baraza saa moya bakutana na papa hano hirya ku mashuri, avuye gusengera umuntu twa Berarisi inshuti yo Munyenyanza, aho tuyifanga noneho bahurana, mbese uko giye hari oya uriya n'umutwe wanjye hari bo mbese kubahiriza gahunda y'amasaha ya 12 kuba umuntu wese ari mu rugo. Ubwo rero papa arenzaho dukeya, bageze hari bati hagarara, bati se muzehe ko turabarangije amasaha yawe biti, ariko abwiza ukuri ati bije gusengera hano umuntu inshuti yanjye hepfa ngaha, ati natashye batazi ko ari we baje gushaka, bati se watongera kwa njyamubiri, ati ninjye njyamubiri. Bamutangira ariwe bari baje kureba ariko bataramenya neza ko ntabwo bari bamwubise n'ubuva ntibari bamuzi, ati ninjye njyamubiri, ati ndiye tuzamuke none, ariko barazanya akana gato kuntu agahipfa ngaha kaje kwabereka ko ntibari bahaza, bagafashe akana kesubiriye ngiye. Nuko ageze mu rugo nibwo barashawe umurumuna wanjye buca bwacu twe Vode mugira neza, nitwa Sipiriyani Kayigamba mubyara wa mama ari umushyitsi, barabica dusiga imirambo aho mu rugo, natwe kudufunga ngira papa n'undi mubyara wa mama witwa Twagiramungu Joseph, nabo muri Canada ubwo yaragiye, batugana mu gereza tujya kwa brigade mu Muhima, ariko gatandatu kwa mbere batumunatara muri gereza twese n'abandi barafungeza Gikondo na stade hano hose, twinjira muri gereza. Nuko tumuramo namushiki wacu rero kudusangamo baga mu Kiyovu, ari we muzima amezi 6 nikamaze mu kwezi n'igice. Tuza gufungurwa rero tugaruka mu rugo. Ko abantu bagiye bafungwa, hari nabo bakateraga imanza zo gupfa, isi yo babatwaraga bavuga ati tugende tujye kubafunga, dore ko nagiye numva hari abashakiraga ibyaha runaka uretse icyaha karundura cyitwaga kuba umututsi, nyine bari baragize icyaha cy'indenga kamere, wenda kugira ngo batware gutyo, wenda nko mu buryo bababwiraga ko bwumvikana, bababwiraga ko bagiye kubafungira iki kari igitso by'inkotanyi, ngabo ko tugitse by'inkotanyi, tugomba gufatwa rero nyine tugafungwa byanze bikunze, harimo n'abapfaga rwose ngo dufungwa gutya nk'ubu kujya ko umuntu arirambuye muri gihe ukabona umusaza ararangiye arapfuka ndetse ndararangiye gutya muri ubwo ubuzima bubi cyane byabayeho, kubera ko twije muri gereza ku itariki ya 8 bari kwa mbere, inzara yarisha abantu barisha kuri za stade mbese nibirebire, navuze nibirebire nenga kamera bagize muri stade bazana ingunguru z'ibice z'igikoma ngo baduhe ngo tumwe, umva umuntu wapfuye n'inzara n'iki, umva rero kwiyaranja kundi nta kundi, agikombe baguhaye ntaki bagafata inkweto bagashira mu ngunguru bakanga kugira ngo barekure byacaga mu zinzira. Ubwo hari komisiyo yateranye, harimo muri ba procureur n'abandi bantu bandi, baza gusanga nyine abantu bafunze aho ngaho, kuko nk'abagororwa abandi bari barimo bizwaga banyurukera, bavuga ko inyenzi ko dufitanye dufungiye hatwe nyine ku muryango wo ku Muhima hirya, noneho abandi bo hino bakumva ngo inyenzi ngo bazifashe, bazanye igikoma gutanga basanga niba abantu basanga ngo mu mujyi wa Kigali, bagenda babwira bene wabo bati barabeshya, bati abantu barabeshya ntago ari ibyo kubwira, harimo abantu benshi bafite ukuntu bateye abandi ukuntu bateye, bamwe baranga batereka da ati none twasangiraga mu mujyi hano tuziranye twese, ati ngo ni inyenzi, ati ngo twasanga bikaze ko ari inyenzi zarufashe zaje nuko ari inyenzi zaje, usanga niba abantu bine basanga mu mujyi niko byaje. Nyuma rero haje gutanga komisiyo nk'uko ngo abantu bari mu gupfa inzira karengane nk'uko baza guterana nyine bakaza guhamagara ngo wowe gutyo kijya kumva twumva natwe barahamagaye ari ku cyumweru, kuko ni uko kiri papa yasuye yahite ku rusengero ajya gushima Imana, ayavuye hepfo nyine ajya gushima Imana, nuko aravuga ko yavuga ari hari abose bakamumva hano bari bajubiga papa bati ngo nzamubiri ngo abandi batishinyagura, arafunzwe asavuye muri gereza ajya kuvuga baje kubona kugera muri kuri Monumentari ndaza baje kubona abana bamize mu rugo ndaje, Imana iratufunguye turafunguye turaje mu rugo twafunguye rero byagendaga.
numvise uri umuntu mukuru, amateka yose wigeze no kuvuga ati ndi umuntu wagiriye amahirwe yo kugumya kuba mu Rwanda. Hari ingabo z'abanyamahanga zabaga mu Rwanda, zaba ababirigi n'abitwa abafaransa, hari ibyitwa operation Turquoise byanabaye ku Kibuye. Ibyo byo hari ikintu bizeho? Ibyo byose umva ntawe utabimenye. Ibyo bintu abafaransa n'abajya mu za Kibuye, za Gikongoro, za cyangwa iyo ngiyo babaga bari inyuma ingabo za Habyarimana. Ndetse n'abantu bajyaga bagenda bakakujya nkaho ngaho bavuga ko ari kumwe n'abantu babo, ugasanga nyine nta kibazo gihari. Ibyo byose ari wa mutekano muke nyine, kuko buriya hari ikintu kiba kitoroshye kandi kibabaza abantu cyane. Umunyarwanda umuntu byonyine nk'ubu turi kumwe hanga turaganira tukagira twitera tukitera ubwacu, ugasanga abanyamahanga baje nk'uko batuvangiye kera baza kera corona ari batuzunguje bagomya kugira ngo batuzunguze kugeza umunsi wa none ahangaha. Ariko ubona ubu ngubu leta y'Abanyarwanda iri mu kurwanya cyane, ahubwo nyine ni ikibazo gahinda karayishe cyane kubera ko hajya haba n'ibishikirano ugasanga barabeshanya. Ndibuka umunsi umwe perezida yize kuvuga ijambo ati iyo tuza kugira imishikirano tutabeshanya tuvugisha ukuri ati nta kibazo cyari kuvuka mu gihugu ahangaha. Ariko habaye amashenga, abantu bagajya gucingana burya ni ikintu kandi ingaruka zabyo burya bibaho. Nuko umuntu atamenya ngo ibintu bizagendekera bitya, ariko bijya kutagira gahunda mu gihugu cyawe ngo wumve utekaniye mu gihugu cyawe, burya nibwo ukoreye ikosa hagusaba imbabazi, ahubwo si ishema, ahubwo musabye imbabazi ni ishema. Ariko guceceka ngutya nkanuma kandi nzi ko nkubangamiye nkurenganya ni icyaha gikomeye kandi abantu benshi bagiye bapfa bakica n'abavandimwe bakica n'imiryango yabo bakayica kubera ikintu cyabagiye muri umutima kuva kera, bagiye bakamira bunguri ntatekereza nta nyigisho bigeze bagira. Ariko nizeye ko ngubu ibintu twigishijwe muri iki gihugu uwari wese yaba umwarimu, uwari wese yakwigisha. Bari abasirikari b'amahanga babaga bari mu Rwanda byitwa ko Loni n'umuryango w'amahoro ku isi cyangwa se ubumwe bw'ibihugu, hari abasirikari wohereje ngo baze barinda bicwaga muri kiriya gihe nyuma yo kumva ko igikorwa kiri kuba mu Rwanda ari jenoside. Ese baje bageze mu gihugu mu by'ukuri hari abantu barinze ntibapfa kubera abo basirikari bahari, dore ko baje no kwigendera bo bakoraga akazi kabo n'udukingirizo nose bose ko bapfuye kandi bakapfa bahari nko ku Kicukiro. Urabona Kicukiro muri leta Kicukiro bari bahari se bahuzuye, ariko batanze urubuga abantu barapfa barashira baraswa abandi baratemagurwa n'ibirebire ni byinshi. Ibyo byose rero ni kwa kundi burya turi Abanyarwanda mu gihugu cyacu. Mu by'ukuri nta wundi muntu waza ngo tujijishe n'undi watuje kuva kera ntabagiye. Rero abatubeshye kuva kera naho bagiye baracyahari. Niyo mpamvu rero baza gutya muri ubwo kubera bashyigiye Habyarimana nk'uko kuko nyine ari umuntu wabo nk'uko nuko byagenze, nta kindi niko byagenze. Nawe buri se nose Agata ntiyapfuye nteraho ngaho ntiyapfuye yishwe akandi arinzwe. Ntabwo byashoboka kugira ntibyashoboka. Ntabwo byashoboka burya umuntu wese afite kamere ye, undi kamere ye ushobora kuza nkakugira uruhande ntinshuti yawe, ariko mu kanya gato akugirira nabi kandi wanyizeye neza mbona kurinda. Umuntu arindwa n'Imana n'ubuyobozi buzima bwiza ibintu mu gaciro. Birabaye rero ngiye urugendo rw'umusaraba mwagiye mucamo muhigwa gukora hirya no hino, bamwe bakanahatikira imiryango yanyu igapfa mureba babashije kurokoka muri no minsi mubayeho mutese muri bino bihe. Ubundi ubuzima bwanyu bumeze gute muri kino gihe tuba turi kwibuka? Mu by'ukuri biragoye cyane. Banavuga nti n'ubundi nabwiye ko nari umuhinzi mworozi, amatungo nyina n'ifite yose bayishe muri 1993 yose, basanga hari akapapa yose baratwara babagira muhanda hara hirya batwara inyama bari imishinga 20 barazitwara zose. Mbese ubwo baguciye aho kabikorerwa ugatekereza byinshi, ariko muri icyo gihe byabaga bikomeye bitewe no kunabwo umuntu nteye gutwara amatungo n'ubundi n'umuntu ushakisha abagitambo n'umuntu ushakishaga n'ubundi bikabifata utyo bikomeza bityo abyenge bakiriho. Imana ikomeza dufasha abibuka kwihanganisha atikomera, ariko n'umuntu nawe ukabihangana kuko nkuko biri kutenganya nta kindi wanakora, ntabwo ubasha ufite bundi wakwesha uretse Imana yo mu ijuru igenda irinda umuntu mu buryo bwayo. Ni muri ubwo buryo umuntu yagiye abaho, akabaho muri ubwo buryo. Yenda amatungo barajyana ariko imirimo ikaguma aho ngaho, nkakunda guhinga nicyo kintu kimbamo. Ubu sinacuruza ngo mbishobore, ariko muri amatungo ukamara imirimo nabikora ko nkuri ikintu gituma ngenda buri gihe sinya nicara gutya ngo bishobokere. Ariko muri ikintu nabana umutunzi abana n'abana n'inkanga nkazigana icyango kubera ko n'ibintu bimbamo. Imana so yani nikunda n'abagaho
ni umunsi wa none aha niko nkora saa 10 byose kare nagiye ibyo ngenda nashobora gukora nkagira ngo nkabikora kiri kare bigenda gutyo muri ubwo buryo sinacika imbaraga bitewe n'ukuntu ndavuga nta wanga na bose nta kundwa na bose ariko nareba urubyiruko ruhari rwinshi n'ukuntu tubanye n'iki havuga n'ibyo ari byo byose nta gucika imbaraga tuzatuganira n'abashaka badashaka babireka ariko nzajya nganira nabo. Ubu muri iyi minsi rero byagiye bigenda bigaragara hirya no hino ko ari abantu bagifite ingengabitekerezo ya jenoside nubwo barabizi neza ko biba bitagomba kubagwa amahoro, ariko umuntu yakibaza ati mu buzima bwanyu bwa buri munsi ibibazo byo ndabizi ko bitabura, ariko sikano kanya ibibazo by'ingutu mu gifite abagize amahirwe yo kurokoka ni ibibazo mubona bikomeye kuruta ibindi, uretse ko wenda ibibazo ndabizi neza ko biba bitandukanye nkayo ku giti cyawe ibibazo ubona by'ingutu mwino minsi kuruta ikibazo cy'ingutu cyo gikomeye cyambere nazo bivuga ndi burya ikintu n'amahoro muri Rwanda rwacu nk'abanyarwanda tutuye habayeho ubwumvikana nk'utumvikana rwose n'utumvikana n'undi ibyo biramureba, ariko nzi ko burya ingaruka y'ikintu cyose buryibaho. Niba ubuyobozi bw'igihugu cyacu buyoboye neza utandukira numva nawe ati ntibyangwa amahoro, kandi rwose turabibona nkatwe twabuke muri iki gihugu kugeza kuri uyu mwaka wa none ngati kwa tukirimo ibyo turabizi, amateka yayo turabiyazi yose. Kera umuntu yakoraga igishaka gutya akagenda, ariko ntibyashoboka nubwo akora akantu gatoya uzi ko ari ikosa ureba hano wakwihisha ngo batakubona. Urumva rero icyo gihe ubu hano tibunga utakora ikintu nyine yabuze ubushobozi runaka, ariko ubonye fondation wakora kubera umutekano ni ikintu cyiza cyane, kandi gusa kuri buri wese nta vangura rikibaho mu gihugu cyacu twese tw'abanyarwanda. Ubwo n'uruva rwose ari ibyo ngibyo n'ubwo nacyo byiza cyane. Hari abantu bakunda kwibaza ati reka bamwe n'ubwiyunge mu Rwanda buriya baba babeshya umuntu ntiyaba yarakwiciye ngo umurebe wumve umufashe nk'umuntu. Mwebwe hari abantu babiciye n'ubundi muba mukibona mu maso yanyu mugihura byaba ngombwa mugahura no ku rusangiriro cyangwa se musangirira mu mitima yanyu, gahunda yo gutanga imbabazi yo byitwaye ibiti? Iyo rwose gutanga imbabazi turi tayari gutanga imbabazi, udatanze imbabazi nawe ntiwazihabwa, kuko mubwire njye nagize Imana mba muri iki gihugu imyaka myinshi, mbona ukuntu rwitwara iyo umuntu afite ikintu kitari cyiza abatari cyiza bijya kandi ntabwo bari we, ariko nyuma hari gukora ikintu nyako ati iyo nza kubimenya simba nabikoze ingaruka zaje. Buriya rero uwo muntu utamubabariye kugira ngo ajye ku murongo aho umunyarwanda nkawe akwibona umwibonemo ntacyo umurushije, ahubwo uri nyuma ye kure nabo munahuriye. Kandi burya imbabazi nizo za ngombwa kwabarirana, kuko turi mu isi tuzazunguzwa n'ibintu byinshi, ariko burya habaye intwari zigatabaruka neza niko bigenda. Kandi umuntu wese yifuza ko mugenzi we ari we wese n'utazi urasaba Imana ngo Mana uzamufashe azibereho neza mu mahoro, kuko iyo ngibyo mbivana ku mubyeyi wanjye. Umubyeyi wacu arabwite bana banje umutungo mbasigiye ntabwo kiba mama na papa, ati umutungo mbasigiye muzabane n'abantu bose amahoro. Kandi ko nawe ikindi twabaye uhageze niyo umunsi wa none baramuzi neza hano kamuhoza aho nuko hose, kandi ngasanga ari umurage mwiza Imana yaradusigiye. Ni ku musozo rero hari abantu badukurikiye kano kanya, hari abajye bagira imbaraga nkeya bakanahungabana rwose. Abadukurikiye kano kanya rero n'ubuhe butumwa wabagenera bitware gute? Nuko rwose navuga nti rwose Imana ibasange rwose bafashe bace bugufiya bihangane, nubwo biba bigoranye turabizi biba bigoranye cyane, barakomeretse bihagije, ariko bihangane. Kandi n'ukuri Imana irabakundira bazi bace bugufiya imbere agenzi babo bakoze biriya bintu, nabo ndumva ingaruka zabikoze utabasengeye ngo ishyire imbere y'Imana ntacyo twaba turimo gukora. Dushaka kubaka u Rwanda rwacu ruzima nuko tugomba gukora, tutakoze dutyo ntacyo twaba dukora. Kandi tukoze dutyo Imana nyine igihugu cyacu igomba kukikarira nko Rwanda rutemba n'ubuki, nuko ngo dushaka kukigaruka kikamira gityo. Kandi twiringira tuzi ko bizabaho mu kwizera kwacu, tuzi ko bizabaho bitewe n'ubuyobozi bwiza buturangaje imbere. Muzereka tugushimire. Murakoze cyane.